muraho muraho neza cyane umuryango wanjye wa youtube ndongye ndabasuje murakaza neza cyane nimba ujhano bwa mbere ngeye ni fani hano tuba ku bintu byinshi cyane bitandukanye nuze kwibagirwa gukora subscribe kugira ngo utazongera gucikwa uyu munsi rero ngiye kubabwira kuri aka kantu nayo nakavuzeho mu yindi videwo ariko hari abantu bambajije nkabereke neza mbabwire ibiciro aho kagurwa byose nibyo tugiye kuvuga uyu munsi rero gakunda kuza kari mu mabara abiri ameze uku nguku niwo nkunda kubona ahantu henshi cyane ku bantu batuye ahantu haba amazone wayiguha tugura kuri amazone noneho ku bantu batuye mu rwanda cyangwa mu burundi na turatuboherereza nta kibazo wabariza kuri riyashopu doti komu baragafungura rero uragafungura gutya ni ukuba bimeze ikintu kindi uhita ukora ni ugushyiramo amazi sibyo shyiramo amazi nk'uyuzuze ngo ageze hejuru iyo umaze rero gushyiramo amazi ikintu kiba kigiye gukurikiraho ni ugushyiramo amavuta aya mavuta nayo bita esensho oyils ntabwo ari amavuta asanzwe ni amavuta aba ari konsantere bya hatari iyi ngiyi nk'uko mubibona ndaza kuza ku sinzi nimba muri kubibona ariko nayo uguze muri expo mu rwanda iyi site yabo ni mu rwanda bayakora ariko nayo nayo iberetse ubushize twagiyeho nta nimero zabo ziriho gukomanda kuri site nabyo byari byanze so ku bantu bazifuza hari iyindi site yitwa aromazone iyi ngiyi nayo ni site nkunda kuvuga cyane ku bantu batuye ku isi hose barabikuzanira nta kibazo aromazone doti komu noneho um, abantu bari mu rwanda rero bazifuza mwaza kutubaza kuri kugira ngo tue twazibazanira muri kubona ni nicyayicyayi ni ihumura neza tutizanje iyi ngiyi ni, um, ni mura ntabwo mushora kumva ukuntu zihumura neza zifite impumuro nziza nziza cyane iyo ubishatse iyingini ttri hari abantu bakunde ukuntu ihumura nimba uri umuntu ukunda ukuntu ekalipitisi ivanze n'indimu ihumura mbese uba ufite ufite ubu ufite gutoranya impumuro nyinshi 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 cyane zishoboka ndagira imbere rero ukuntu uba ufite amashuwa menshi cyane y'impumuro ureba nk'iyi ngiyi ni vaniliya murabizihumura neza cyane bayikoresha mu mapave menshi cyane bayikoresha mu magato n'ibindi byose iyo ushaka rero ko inzu yawe izajya ihumura igihe cyose uburyo butandukanye uba wagura rero esansiyeli zitandukanye atari ibyo rero ikindi kintu cy'ingenzi cy'ingenzi cyane ni kuko hari izindi zagenewe gukiza indwara igihe ukaba washyiramo iyi ngiyi muri kariya kantu ko guhumeka ikagukiza umutwe ku muntu urwaye umutwe twakundi uba wafunganye warwaye ibicurane ugashyiramo iyi ngiyi no irihera sori ugashyiramo iyi ngiyi ikagukiza ibicurane zigera zifite ibintu bitandukanye ni ukuvuga ngo nimba ufite indwara runaka ushobora kwiransenya ukamenya ari iyihe ruyireesansiyeri ifasha gukiza iyo ndwara akaba ariyo ugura akaba ariyo uzajya ushyiramo aho ngaho hariya muri kariya kantu noneho ikindi kintu cy'ingenzi abana batoya bari munsi y'imyaka itatu ntugatume ntukabasige ruyiresansiyeri uretse ko n'umuntu usanzwe atari byiza kuyisiga ishobora no kugutwara kuko uba uri konsantere uba ugomba kuyivanga mu yandi mavuta ariko abana bato ntago ari byiza ko bagihumeka nk'uko nari mvuze gukiza ibicurane ngo ube wayishyiramo ubundi umushyire mu cyumba kariya kantu kari gukora oya ntago ari byiza kubera ko abana umwana uri munsi y'imyaka itatu ntago ari byiza ari muri saro ahantu hafunguye nta kibazo ariko kuyimwegereza ngo ayihumeke oya umwana mutoya ntago ari byiza rero nkunda nkunda cyayicyayi iri konsantere bya hatari mu cyumba ibiri guhumura neza cyane noneho n'indimu indimu marasha uva sinzi ukuntu nabi babwira akereka mubyeyi yumve ukuntu iba iri guhumura neza ikintu rero ukora nta kindi ni ugushyiramo udutonyanga bitewe n'icyumba ugiye gukoreramo urugero nk'ihari mu cyumba gifunze mu cyumba hawe honyine ushyiramo n'igitonyanga kimwe kiba gihagije iyo ari saro nini washyiramo nk'ibitonyanga nka bitatu noneho hari n'igihe mbivanga nkaba nafata nk'indimu nkayivanga na nkayivanga na cyayi cyayi kugira ngo noneho binikorere impumuro yanjye yadanjye muri makeya ukoresha impumuro izo ari zo zose wifuza si sibyo ubundi ugapfundikira biba birangiye ugapfundikira ubundi ukagacomeka tugiye kugacomeka tureba ariko mbereho kugira ngo nshomeke nagiraga ngo mbereke neza ni ukuvuga ngo hano ifite utubuto dutandukanye hano nyine ni aho kuyicana hari aho kugushyira hano ni amatara aribuze ndaza kuyabereka hari aho umwuka usohoka hejuru hari nk'igihe uvuga ati oke harahumura bihagije ariko ndagira ngo amatara agume ari kugira ndaje byose mbi bereke nako noneho ikindi kintu ntibagiye kuko ababwira undi umva hari abantu bambajije bimara umwanya ungana ute biterwa nimba uri kubikorera mu cyumba ni urugero icyumba cyawe kikaba gifunze umara nk'iminota mirongo itatu wacanye ubundi ukakazimya icyumba cyawe kiguma kiri guhumura pe niwo wafungura ukajya hanze ukagaruka nta kibazo kiguma kiri guhumura nk'umunsi wose yewe neje iyo wumva mu muba wumva kigihumura ariko iyo uri gukorera wenda nka saro kandi ifunguye nibiki birumvikana ko kugira ngo hakomeze hahumure bigusaba ko gakomeza kuba gacanye si ibyo reka rero mpita ngenda ngacome ku bundi turebe ntagacometse rero ni agacometse hano hari ahantu handitse oni niho ukanda kugira ngo murahitamo amubibona umwuka urahita utangira kuzamuka ako kanya ugikanda niba uri umuntu udashaka gupfusha umuriro gukoresha umuriro mwinshi ntabwo ugatwara umuriro mwinshi ariko amatara niyo yatwara umuriro udashaka rero gucana amatara nugira ikibazo uyu mwuka wonyine niwo uhumuza ubirekera gutya umwuka ugakomeza urimo uragenda uhumuza inzu yawe noneho rero nimba ushaka kuzana amatara hari akandi kantu hano ni akabuto k'amatara kari ku ruhande reka ntikire mu mwijima murebe murabona akagenda gahinduranya amabara n'umwuka urimo urasohokamo nyine uwo mwuka niwo uri buze guhita gutanga umwumana ahantu hahumura inzu yawe igahumura nimba ari nijoro uri mu cyumba ngira ngo murabona ukuntu ari mudu nziza byahatari kari gutanga mudu nziza noneho ikindi tuvuga iyo ushaka ko hagumaho ibara rimwe ryonyine ntirihinduke ugenda ukanda kuri ka kabuto ka kandi kegereye aka oni ni ko ugenda ukandaho ubundi hakagenda hagumamo ibara wifuza ibara ushaka nimba ushaka ko haze ibara runaka akaba ariryo rigumaho bitagenda bihinduka cyangwa nimba ushaka ko bikomeza bigenda bihinduka noneho rero urugero urashaka ko uyu mwuka urekera kuko icyumba cyawe cyangwa ahantu uri guhumuza hari guhumura bihagije ariko nta gushaka ko kazima urashaka kugumana aya matara ukuntu bikora uraza ugakanda kuri oni nanone hahandi wakanze uri kugacana niho ukanda uhakanda kamakande neza ngira ngo murabibona urahakanda ubundi umwuka ugahita ugenda hagasigara itara ryonyine mbese wifitiye ka mudu mu cyumba cyawe ariko umwuka ntabwo ukirimo urasohoka kuko hahumuye bihagije ntabwo ushaka ko umwuka ukomeza ugasohoka ni ukuvuga ngo rero kagiye gafite ibintu byinshi cyane bitandukanye wagakoresha nizere yuko nizere bwabibonye ntongere mbibabwire ku bantu bifuza kugakorera komande ku mu rwanda ni ukubwira kuri iriya shopu doti komu kuri iyo nimero yanditseho aho ngaho ubundi bakakakuzanira ibiciro na bimwe bagiye kubivuga kari mu bihumbi mirongo itatu y'amanyarwanda mu ku bantu batuye muri erope kaza ku mayero makumyabiri n'atandatu makumyabiri n'atanu bitewe n'ahantu kaguze bizagenda bihinduka dumva rero ibi ngibi by'uyu munsi mwakoze cyane mukomeze mugire ibihe byiza ntaho ubutaha